Ubaye utayizi se mu mutwe? Nimero ya chéri wawe ntabwo uyizi mu mutwe? Ntabwo nyizi mu mutwe. Sure? Nimero ya chéri wawe ntabwo? Ntabwo nyizi mu mutwe. Vuga ngo "Nimero ya chéri yanjye ntabwo nyizi mu mutwe", bisubiremo. Ariko reka. Oya, no, bwira ngo "Nimero ya chéri wanjye ntabwo nyizi mu mutwe", imbere ya kamera. Ubwo sansetse kweri. Bivuge. None se ni biteye isoni kuba utayizi nyine? Wa wundi w'umuzungu se umuzi? Nikaraga nzenguruka inshuro eshatu. Twariye, twanyweye, gusa ibibazo ntitubihuje. Yuuu. Urakoze cyane. Yo, yes, sir. Game uyibonye gute? Bana yanjye, irakazi yiyo. Yes, tubahaye ikaze by'umwihariko kuri Muyenzi TV Show. Uyu munsi rero ntabwo turi twenyine, ahubwo twagira amahirwe aho dufite umushyitsi umeze bien. See the outfit. Yes, uyu munsi rero tugiye kumwakira twibwire, ubundi ibindi by'ingenzi turabimubaza mu nyuma. Ego. Murakoze. Nitwa Ngabire Esther. Nkaba ndi umushyitsi, ni ubwa mbere ngeze hano kuri Muyenzi TV Show. Aha ni ubwa mbere ugeze kuri Muyenzi TV Show. Amazina yawe, ufite imyaka ingahe, utuye ahagana hehe? Amazina nayavuze, ni Esther Ngabire. Imyaka ari 23. Ntuye i Kanombe. Urabizi ko uri mwiza? Numva babivuga, ariko njye ntabwo ndabyibonaho, mba mbona ari ibisanzwe. Ubwiza bwawe wabuha amanota angahe ku 10? Kuko nikunda, nta muntu wiyanga, ni 100%. 100%? Nta kantu kuvuga ati "Nubwo bimeze gutya, ariko akaba bigenze gutya byaba ari sawa"? Ubwo ngiye kukareba nakuraho, ubwo ngubwo byari 99. Aha, 99 byataye, tuba bafite 100%. Aha ni akahe kantu noneho abantu bo bakunda kukubonaho nyine bakavuga ati Bakavuga gute se? Ati nyine ntago iyo uza kuba ko gakosotse kari kuba ari 100%. Akantu bakunda kumbwiraho ni ubugufi. Ubwo tugeze kuri mirongo ingahe ku ijana? Ah, ubwo biracyari 99. 99. Aha. Iyo umuntu akubwiye ko uri mwiza ubifata ute sasa? Ndabyakira nk'ibisanzwe, nkamubwira "Urakoze". Numva ari ikintu cyiza nyine ambwiye. Mubaze akabazo. Nta kibazo. Kuno umeze, bakubwiye amafaranga wambaye amafaranga angahe? Uku nambaye, njyewe ntabwo njya nipasa muremure cyangwa ngo namanuke hasi cyane, ndi hagati no Ugiye kwipasa iki ubwo? Imyenda cyangwa amafaranga? Ubwo ushatse kumbwira amafaranga nambara, nyine imyenda uko ihagaze mu mafaranga? Aha. Iyi nambaye ihagaze 20. Ntutubeshye. Ubwo iyo uvuze ngo ihagaze 20 ni uko uba ubyizeye. Tugiye gukoresha umunota umwe utubwira ati "Iki nakiguza, iki nakiguza", nibidahura na 20 turaguha igihano. Ngaho mbaze. No, wowe ahubwo tubwire inkweto, uhite uzamuka bihure na 20 tubwiye. Nibirenga. Nibirenga uraba uri umubeshyi. Ntabwo mbeshya. Twagiye. Iyi kora yonyine nambaye ihagaze 10. Iyi nuza nambaye, ibi byose hamwe. No, wapi, byose hamwe. Kimwe kimwe. Watubwiye 20, tubwire kimwe kimwe. Aha, aka ngaka konyine ni 2. Ni Sawa, 2. twakomeje, twihute. Kano konyine nakaguze 2. Ugiye gushira ha. 2. Aka ngaka ni 2. Isengeri nambariyemo ni 2. Ubwo bihagaze 4, 14. Ahangaha ni inkweto, ni 5. 5, ubwo bibaye 10. 14. 1000 kigiye he? None se reka nkubaze. Mbaze. Njyewe nkubwiye ukuntu nagiye ngura iyi myenda yonyine, nakubwiye ko ihagaze 20. Ubwo iyi ngiyi ni 4. Hejuru nambaye 4, bikaba 14. Inkweto bikaba 6. Okay, twagiye, tugiye mu cyo bita action vérité, urayizi? Mhm. Action vérité urayizi? Mhm. Action vérité ni game. Ndakubwira ikintu, urahitamo. Mbere yuko mbikubwira, urahitamo ngo ndakora cyangwa ndavuga. Ibintu ngiye kukubwira, urakora cyangwa uravuga? Urugero, action vérité ukuntu iba iteye: nshobora kukubwira ngo iki ni iki, ukambwira ngo ndakora, nkahita nkubwira ngo soma. Wavuga vérité, nkakubwira ngo hamagara mama wawe umubwire ko uryamanye n'umuhungu. Rero urakora action vérité, uravuga, urakora? Ndavuga. No, ubwo ni uravuga, sawa. Gukora wapi. Uri tayari? Yego. Uravuga. Ufite, okay, twagiye. Ufite umukunzi ariko mu busanzwe? Yego. Fata telefone yawe. Ufite amayinite cyangwa tuyagutize? Muyanize, nayo mfiteho. Zana telefone yanjye. No, iriya yindi. Kamembe, iyo ukundana n'umuntu uba uzi nimero ye mu mutwe. Akira. None se? Andikamo nimero ya chéri wawe mwaho ngaho, umuhamagare, nkubwire ibyo uvuga mu gihe bigiye gucamo. Umbeshye. Ntawe benshi. Sawa, yishyiremo. Ubaye utayizi se mu mutwe? Nimero ya chéri wawe ntabwo uyizi mu mutwe? Ntabwo nyizi mu mutwe. Sure? Nimero ya chéri wawe ntabwo? Ntabwo nyizi mu mutwe. Vuga ngo nimero ya chéri yanjye ntabwo nyizi mu mutwe, bisubiremo. Ariko reka. Oya, no, bwira ngo nimero ya chéri wanjye ntabwo nyizi mu mutwe, imbere ya kamera. Ubwo se ansetse kweri? Bivuge. None se ni biteye isoni kuba utayizi nyine? Bivuge. Niba uyizi, yandika umuhamagare. Aha, nimara kugeramo umbwire. Ntuba uretse kuyihamagara, numara kwishyiramo umbwire. Zose zizura. Wabisoje? Ubu uretse turebe ko nta kubeshya hano, uretse turebe ko iyi nimero yuzuye. 1, 2, 3. Eh? Harabura umubare umwe, wushyireho uhita ubeshya. Game bayita action vérité. Wayibonye? Oya. Ariko Siba se bikanga. Siba witonze rega, wigira igihunga, humura. Ubundi ndahita nkukora surprise, nanjye nkuhamagarire Nyambo muguhe muvugane kuri telefone, sibyo? Yego. Byakunaniye? Okay, njye yimbwire nyikwandikire ndetse dukureho ntuzi uretse. Okay, tugeze hano hari gatatu, nshyiraho kangahe? 7. 7. 3. 3. Ngiye kumuhamagara, sibyo? Ugiye kumubwira ko uri kumwe n'undi mutipe byonyine, kandi muri mwenyine mu nzu. Reka twumve kwicamo. Itangiye gutaragurika. Nta kibazo, twagerageza n'iyindi. Yes, aradutuburiye rero, aradutuburiye. So rero twari turi hano nta birenze, twari turi kwiganira bisanzwe. Yatubwiye ko ashaka kuzahura na Nyambo, tugiye kumuhamagara kuri telefone tumubahe bavugane, amubwire ko amukunda, ko amufana, nta bindi, sibyo? Ubwo icyo ushaka kumubwira wowe kimubwire, nta kibazo, sibyo? Yala. Twese baradutengushye. Yala, urahombye. Ariko se duhamagare Kiramani, bari kumwe sobora? Kiramani uramuvugisha? Cyane, nawe ndamufana. Reka ndebe ko tumuhamagara. Wowe uramubwira ngo iki se? Nawe ndamubwira ko mufana. Gusa. Njye ntabwo ndi buvuge, akira avugana nawe. Kiramani. Vuga amazina byose. Hari abasitari bose batangiye kumuca amazi, byanze. Dore ikintu kigaragaza ko iyi game wabeshyaga. Iyo ibyo washakaga bitakunze uba uri kubeshya. Oya, oya, oya. Uri kubeshya. Bose ari ibyanyabyo, iyo ni game. Game ariko byakunaniye. Cyangwa tujye mu gukora, nkamuhamagara undi musitari bita Pateri, sibyo? Wa wundi w'umuzungu, si umuzi? Yo. Pateri. Yo. Salamu. Salamu. Ariko si uba wigize ibikira? Ibikira. Ni Esther muvugana. Kukumva. Ndagufana cyane. Murakoze. Turi mu kiganiro. Pate. Naguhuje n'umwana ugufana, reka kuvugishaho gato muri kuri kamera. Wabyumvishe ko nkufana. Ndashaka rero ko duhura nyine ukamuzana Nyambo. Subizi se ko na Nyambo mufana? Ndabikubwiye. Ndamufanaga. Mbese wabimubwiye ko umufanaga? Namubuze, namuhamagaye telefone ye yananiye. Agira nimero ebyiri. Agira nomero ebyiri? Ntacyo, ndakomeza ngerageze. Komeza ugerageze, umukomeze umufane cyane. Sawa. Pate. Sawa mwana wanjye, ndaje nkuhamagare mu kanya. Aha. Ngiye gusubira muri Action Vérité. Action Vérité? Yego. Ugomba ko niyo mvuze Action Vérité. Action ni ugukora, Vérité ni ukuvuga. Action Vérité. Action Vérité. Nyine hitamo kimwe. Vuga ijambo rimwe, uravuga action cyangwa vérité? Vérité. Rero tugiye kongera uvuga, sibyo? Na telefone ye ndabizi, nawe afite amayinite, nabonye ko ari kumbeshya. Aha. Ibyo ntabwo ari iye, iye. Iyo. Sawa sana, kuramo password. Yavuyemo. Hamagara musaza wawe, umubwire ko ubwiriwe uri kumwe n'umusore mu nzu. Wahamagare nyarutse. Mubwire ko mbwiriwe. Kandi uri kumwe n'umusore mu na chéri wawe yaje kugusura mu nzu yanaraye. Ndashenye karabaye. Kandi uri kumwe na ari musaza wawe ugiye guhamagara. Umusaza wanjye se ntiyambwira ngo. Okay, reka duhindure ikibazo. Ugiye guhamagara chéri wa mukuru wawe, uri kumva? Ntawagira. Ntawagira. Sawa, hamagara rero musaza wawe, umubwire ibyo bintu mubwiye. Nibikunanira ndaguha igihano, cyangwa nkwere igihano tubyihorere. Oya, reka mbigerageze ceye nibura ko yanacamo. Nidacamo nyine ndahita nkuha igihano. Eh. Eh. Sigaranye amasegonda make. Reka muhamagare. Nyarutsa, nyarutsa. Shyiraho parleur. Guhamagara iyi nimero ukoresheje pake ntibikunda, uracibwa amafaranga 45 ku munota, arakurwa kuri unité zawe. Ya umukobwa rero akaba aradutuburiye nimero, yatinze kuyihamagara ari guhindura amanimero, agenda ahindura izina byose, tukaba duhise tumuvumbura. So rero icyo ugiye gukora ni igihano. Twagiye ku gihano, gira nigire kuri kamera, gira nkwereke igihano ngiye kumuha. Sawa, genda umwegereze. Igihano ubwo tuba tugiye Zabishyira guhaguruka. kuri YouTube. Tugiye kukubwira umunota umwe. Ugiye no kubyumva itara rizenguruke imbere ya kamera, kuko ibyo twakubwiye gukora byakunaniye. Nikarage nzenguruka inshuro 3. Hano minsi ine, iminota. Reka noneho unatubyinira akabyino kagezweho kano gato n'akaririmbo. Ndabyina gutera ukurapa. Wumva nyine ko kuba ari ukubyina, ubyina bijyana n'indirimbo uri kuririmba. Mbanze nambare kamera neza, I mean mikoro. Yes, guys, umukobwa wacu ndabona biri kumunanira, sinzi twagiye. Twariye, twanyweye, gusa ibibazo ntitubihuje. Yuuu. Urakoze cyane. Yo, yes, sir. Game uyibonye gute? Bana yanjye irakaze iyi. Yego. Itari yoroshye. Ntabwo ari cyane nyine ku muntu ugiye imbere ya kamera bwa mbere. Wagira ubutumwa utambutsa dusoza. Ya, murakoze abakomeje kudukurikirana kuri Muyenzi TV Show, mukomeze gukora subscribe, turabakunda. Mwah. Yes, reka mwese tubashimire, mwese twabonye muri iki kiganiro, tubabwira tuti udukoryo nk'utu, ibiganiro nk'ibi biba biryoheye amatwi, ibiki byose. Tubifashwamo n'uyu mwana mwiza muri kubona kuri kamera, ubundi ajye akomeza dutemo utuganiro tugenda dutwika kabisa. Yes, ushaka ko dukorana ikiganiro rero, ugira muri comment, muri description hasi harimo nimero, watwandikira kuri WhatsApp, ubundi tukajya dukomeza nawe aho uherereye, hari impano ufite ushaka kuyizamura, tugakomeza tugatwika kabisa. Let's go, my brother, thank you.